A broken heart is like broken trust. You can get all back together. Still lives with broken pieces. Still lives with no pain. I loved you without a second thought. All I got was pain. I loved you with all the shattered pieces. All I got was pain. Now Baby, mbwira ntumbeshye, wari uzi yuko tuziyunga, tugasubirana, nkamera neza, nkahinduka? Kubera Imana. Se utambeshye, watanze amaturo angana iki kugira ngo mpinduke? Mbwize ukuri. Sha, nayo narasenze gusa. Amaturo se ariko nyatangiye kure utayampaye? Oya, se nta mafaranga se waba ufite yo guhaha? Nzi ko yabaga ari guhaha, yabaga ari gutura. Ese undi kuki utajya usenga ngo izi sinusite zawe zikire? Nazo zizakira, yagukijije nayo izangiza. Ese mbwira, ukunda iyihe modoka? Ushaka kuyingurira se? Nzayikubwira nubona amafaranga. Oya, ndayafite. Njye nshaka kuguha gift y'imodoka kuri Tuze bidi yawe. kujyana ahantu bazigurira, nzitura. Waretse ibyo. Nanjye ntabwo nayikubwira, tuzajya n'itorero. Oya, ndashaka kumbwira ubwoko bw'imodoka ukunda, nzagutungura igihe utazi, ubundi nzayigura. Ubundi imodoka iri hejuru. Imodoka iri hejuru ukunda se? Ukunda imodoka iri hejuru. Aha nose, ariko imodoka ziri hejuru ni nyinshi. Hari iziri hejuru z'ama pick-up, hari na Korera azaguha. Waretse. Tuzajya nese pick-up ni abagore, barabona umugore utwaye pick-up. Abagore batwaye zimeze gute? Nakubwiye ko ukunda imodoka iri hejuru, ubwo n'ubusanzwe ni igikamyo, uzaba ari icyo ubona kinkwiriye. Aha ngaha nta ibyo, tubireke. Na se baby, tutariyunga, kuki wampishe ko wari warakoresheje indirimbo ya depression? Wari ufite depression? Buriya turiya tuntu nakoze twari twaraguteye depression? Kambwira, turiya tuntu twari twaratumye ujya muri depression? Uri twita utuntu, urumva ari utuntu dutoya. None se nyine ngambwira, ni iki Nanjye cyatumye? Nzabigukorera, tuzareba. Oya, ntabwo wabikora kandi usenga. Mube mbwira. Nahemuka. Mbe namubwiye, ngambwira, byagenze gute kugira ngo ujye nyine ujye gutekereza kujya gushaka umuntu ugukorera indirimbo? Mwese wagira ngo uzayinure se, cyangwa wagira ngo uzajye uyicuranga turi hano muri salo turi kumwe? Si baby, ngaho mbwira rero ikintu nzaniye hano mu cyumba. Ngabanza igifore. Ntacyo nzi nyine, kimbwire. Baby, igifore yewe. Si baby, ubaye iki aka kanya ko tuje umeze neza? Simbizi, ubwo ntabuze umuntu uri kumvuga. Wasanga ari wa mushuti wawe witwa Innocent. Buriya bankumbuye. Baby, ngafora rero ikintu gituma muzana hano. Nyine kimbwire wowe. Uje kumpa iki, amafaranga? Ariko shaka baby, uzi, reka mubwire icyakoze. Ndabizi ko maze igihe kinini cyane nkubabaza, maze igihe kinini cyane nkubwira nabi, nguhohotera, nguca inyuma, ngutuka, nkubwira nabi kenshi, nkakuzaniraho abandi bakobwa, nkakwirukana mu cyumba hano ukajya kuryama mu cyumba cyawe wenyine, nkagufurisha imyenda bitari ngombwa, nkagukoresha akazi kavunanye, kandi mu by'ukuri nagakwiriye kugushakira umukozi kuko amafaranga ndayafite. Kuba narakubeshye ko ibintu dufite amahane ari ibyanjye, ntabwo ari ibyanjye. Ni iby'uriya mushuti wanjye witwa Breeze uba hano. Amafaranga yose nakoreshaga niwe wayampaye. Actually byose yabimpaye tugiye gutangira ya filime ya depression twakoze, ya yindi twagombaga gushyira kuri The Choice. So rero ni nayo mpamvu yaje kuba hano, kubera yuko nyine urumva ntabwo ari kujya gufata apartment, kandi n'aya mazu naye. So rero nyuma y'uko ngukoreye ibyo bintu byose, nkaguhemukira, nkakubabaza, nkaguca inyuma, byageze aho numva umutima undya. Ndavuga ngo nkwiye kugusaba imbabazi mu by'ukuri, nkaca bugufi imbere yawe ko nahemutse, ko nakoze ibidakwiye, kugira ngo umpe andi mahirwe ya nyuma, umbabarire, ungirire impuhwe, kandi nanagupromisinga ko bitazongera. But kubera ko nzi neza ko ibyo nakoze bidakwiye kandi birimo ubumuntu bukeya, niyo mpamvu natekereje gusaba imbabazi ariko mfukamye, hanyuma noneho nawe ukambwira uko ubyumva, ariko umutima wanjye urambwira ko ngomba gusaba imbabazi mfukamye. A broken heart is like broken trust. You can get all back together. Still lives with broken pieces. Still lives with no pain. I loved you without a second thought. All I got was pain. I loved you with all the shattered pieces. Urabizi ko ngukunda. All I got was pain. Now I'm falling. Mbwira, urabizi ko ngukunda. Urabyizera se basi ko ngukunda by'ukuri? Ndi umuntu kandi isi ndimo ntabwo itunganye, niyo mpamvu maybe wenda ni ibigare byampinduye, ni inshuti mbi, ni amayoga, ariko nciye bugufi imbere yawe, ncishijwe bugufi n'urukundo ngukunda, umbabarire kandi mbikuye ku mutima, ntabwo nzabyongera. Ndagukunda by'ukuri kandi ndagukunda cyane, and I promise you ko ntabwo bizasubira ukundi. Gusabye imbabazi kandi mbikuye ku mutima, kandi ndahaguruka ari uko ngiye kumuha imbabazi. Umutima umenetse urimo urukundo, wihanganira byose. Now I'm fighting depression, can't let it get the best of me, let it get the best of me. Now I'm fighting depression, can't let it get the best of me. Sinzi, birandenze gusa ntabwo nabura kubabarira, kandi ndashimira n'Imana ibikoze nyine, yambaye kwihangana gutegereza. So niba koko izo mbabazi uzinsabye uzikuye ku mutima, nanjye nda Baby, izi saha ubwo wenda ukomanga. Subira ahandi, ibyo byiza ashobora kuba innocent. Pieces, still lives with no pain. Ok, niba innocent, ubwo si ngombwa ko ngewe nza. Basi sutindane nawe, uhite ugaruka dukomeze ikiganiro, kandi umenye ko igihe utanyemereye ko umbabarira. Baby, I love you. I love you too. Makuru se? Amakuru ni meza. Mwebwe se amakuru? Natwe turi aho. Umwaka wagenze neza se? Sha, umwaka wagenze neza nuko tuba turwaye nyine ibicurane kubera ubukonje, ariko ntabindi. Ese ubwo iyo mbimenya ahubwo mba nkuzaniye ibinini. Ariko mwihangane nyine, nta kundi. Turi mu bihe by'ubukonje. Umwaka watangiye neza se? Sha, umwaka umeze neza, nta kibazo. Waje kureba Zaba? Oya, nari nje kubareba mwese, ariko cyane cyane wowe. Oya, umurezi ejo bundi yashyiriyeho. Yashyiriyeho amakipe ane. Yashyiriyeho amakipe ane, eshatu zirabikora man. Iyanyuma noneho kandi bari bamubwiye ngo akore cash out, urumva yagombaga kurya 18,700 gutyo, habura ikipe imwe nayo mu gice cya mbere yabikoze. Bari kumwereka man, bari kumuhereza 16, arayanga. Ndavuga ati: "Man, yavaneho umurezi." Arayanga man, biraye. Njyewe? Yego. Birantunguye, ni amahoro se? Shari, ni amahoro, ariko nyine hari ikintu nshaka kukubwira kandi kimvuye ku mutima. Nagitekerejeho cyane igihe kinini, ariko na Zabara yose twabiganiriyeho. Linda, rero ikintu nshaka kukubwira ni ikintu gikomeye cyane, ariko ni ikintu kirimo ukuri kwinshi kandi ikintu utigeze umenya na mbere. Ndashaka kukubwiza ukuri kubera yuko nabitekerejeho, ndahinduka, nkareba ubuzima ubayemo, nkabona uburyo nyine muhemukira kandi uri umukobwa mwiza utabikwiriye, mwaza ukanyakira, ukanyitaho, bikambabaza. Icyo nshaka kubwira ni uko Zaba nta kintu dupfana. Zaba nta kintu mupfana? Nta kintu dupfana Linda, usibye kuba twarakundanaga. Zaba ndamukunda, nawe arankunda. Nyuma nza kumenya yuko agufite, ariko akambwira ngo ntabwo agukunda, akambwira ngo uriya mukobwa ngo yaje kunsaba ubufasha turabana, ariko simukunda. Nyuma nza kubireba, kubyitegereza, menya yuko mwakundanye, ahubwo nyuma akaza kuguhemukira. Nkajya ndeba ukuntu nza Linda ukanyitaho, ukangaburira, Linda birambabaza pe, kandi mbona ntabwo bigukwiriye nk'umukobwa mwiza nkawe. Oya, niba ari ayo kubeti ujya mbese muraza muri bangahe? Babiri nari buri muntu ndamuha 5 byo kubetinga. Oya, nayo kubetinga, nayo kubetinga, nabyo kuvuga ngo kwanza ndanakubetingira, ujya ngenda yo kubetingira noneho. Linda, ni ukuri musabye imbabazi mbikuye ku mutima, I'm sorry. Ese uretse gato mbanze nkubaze, ibintu byose umbwiye koko Zaba nta kintu mupfana? Ni ukuri nta kintu dupfana. Se Linda, iyo ubona Nta n'icyakure? Tekereza neza. Habe n'icyakure ntacyo nzi, no guturana ahubwo nabwo twanaturanye, byibura nkubwire ngo twaraturanye. Niyo mpamvu gitumye nza iri joro kukureba. Ni ukuri mbabarira Linda. Shadi, ntabwo nakubwira ngo ndakubabariye, kurumva nyine kubyakira nawe byakugora, gusa no kuba uteye intambwe yo kubimbwira nawe ni ubundi butware. Linda, ndakwingiza, ni ukuri mbabarira, basi mbabarira ngende nduhuke mu mutima wanjye, ndyame nduhuke pe, kuko na Zaba twabiganiriyeho bino bintu, ndamubwira: "Zaba, ntabwo twakomeza gucitinga Linda bene aka kageni." Ndavuga: "Linda ni umukobwa mwiza, ntabwo akwiriye bino bintu, ntabwo akwiriye kubabazwa." Mbabarira pe. Shava, nta kibazo pe, nyine rero wumve ko umutima wawe nta bukeye, nanjye nyine kubyakira nibyo byananira, ariko kuba nanone ufashe umwanya ukaza kunsaba imbabazi nabyo nyine binyeretse ko izo mbabazi zikwiye. Bivuze ngo urambabariye Linda? Nta kibazo pe. Imana iguhe umugisha. Oya man, wowe ndashyiraho buri 5 buri muntu, noneho Zabi nawe agura akarawundi nyine, nawe nari bagura iz'icumi nk'uko wenda bahaye 10 ryo kubetinga mwabareze. Oya, hano harimo Linda arahari, ariko hari umushyitsi wari uje kumureba, ni umushuti uje kumureba, turababwira bahita bajya mu cyumba, twe twe twirebera match nareba. Sawa sawa. Linda, urakoze cyane kumpa imbabazi, Imana iguhe umugisha. Rero naje mbyiteguye, numva kuri bumbabarire, kuko nabonye uri umwana mwiza unasenga. Rero ku bw'ibyo mufitiye surprise, mufitiye impano rero nakugeneye. Izi ni ekuteri, ni orijinali, nazitumye muri Amerika. Ushobora kugira ngo wari unabizi neza, izanjye zaramenetse. Mfasha, wagira wari ubizi neza ko izanjye zamenetse. Yego sha, wazikunze? Sha, nazikunze pe, urakoze cyane. Bwa rero fora ikindi kintu nakuzaniye. Fora ni igice. Sha, se ubu ni iki? Kandi nicyo cyiza kuruta ekuteri. Oh, parfait. Wakishe nutagifora ndagisubizayo. Sha, se ubu ni iki koko? Gerageza. Isaha se? Oya, ntabwo ariyo. Sha, ndumva ubwo niba atari isaha nawe parfait ni amabiju. Okay. Kamwereke. Sha, urabona adaceka wanyikoze pe. Surprise! Sha, birandenze. Iyi ni kangahe? 13 Pro Max. Eh? 13 Pro Max. Uzi ko imeze nk'iyanjye neza, nanjye No. Are you serious? Na pochette? Wow. Ese nari nakuzaniye ahubwo na pochette kubera ko hari ahantu haba pochette nziza za original. Si ibintu birashoboka. Ye, ibibazo na pochette ko zisa. Mana yanjye, sha ndababaye. Si ubwo iyo Urababaye? Ntabwo ushobora kuba bisa. Ariko nta kibazo, iyo ushaka wayigurisha bisanzwe ukoresha, none ugakoresha iyi ngiyi kuko ari gift. Ariko iyo mbimenye nari kuba nakuzaniye 14. Shima, nisubize aho ukuye pe. Ubwo sha, iyo mbimenya mba nakuzaniye 14. Oya, Urabizi ko maze nta zasohotse? kibazo. Sinabonye niba ifite harya. Iyi niyo mfite 14. Ariko nta hantu bitandukaniye n'iyi nziza. Wishobora urakoze mbere wari wabimenye, nkunda n'amatelefone manini pe. Rahira shari, ndishimye kubona uri guseka. Shari, uzi ukuntu unaseka neza. Iyo ari Shari, ibyishimo kuri- mubonanye uyu munsi wabihoranaga. Abakoze cyane pe. Nzaniye n'inzoga, ntubwire ko utabizi ko nazinywa. Yego sha, ndabizi ko utanywa inzoga kwa kurasenga. Ahubwo akanga kari nakazaniye Zaba. Kuko Umushyize igorora pe, n'ubundi akunda rikeri. Sha, erega nari maze kumenya ibintu akunda. Abaye kuza imbokoboko gusa. Birumvikana. Ahubwo se niba adasinziriye, se wamubwira akaza akansuhuza ko amasaha yagiye, nkakureka nawe ukajya kuruhuka? Reka nze bamuhamagare, nta kibazo. Still lives with broken pieces, still lives with no pain. I loved you without a second thought. All I got was pain. I loved you with all the shattered pieces. All I got was Uzataha ryari? Ejo cyangwa uzamara indi minsi 2? Sindi kazi wawe se nubwo namara icyumweru. Sha, cyaze hari igihe mba numva twahita dukora n'ubukwe. Ese ubundi ubyumva ute ndamutse nguporopoje? Zaba, ntabwo nabyanga, ariko ntabwo mwizera neza. Ese ubwo hari undi basenga kukurusha? Ariko mpamvu Zaba, reba Linda mwarabanaga, nanjye urambwira ngo nze, none dore nsigaye nanagukunda. Nyine ugomba guha umuntu rero, se ndi umusore mwiza. Sha, uri mwiza kandi mwiza. Ese wanjye nawe tutabyara akana keza? Twatera umwana w'umwarabu. Sha, uzi se, nk'ukwezi gutaha, sibyo se, dutangira gupanga ubukwe. Umutima umenetse urimo urukundo wihanganira byose. Now I'm fighting depression, can't let it get the best of me, let it get the best of me. Now I'm fighting depression, can't let it get the best of me, can't let it get the best of